Ndagukubita. Kuriyenza. Sajya! Sajya! Bayan. Bose ujya Mbo hari umushyitsi ugiye kuza, nari nshaka nyine ko uhita ujya kwemesha. Kwemera guhaha ye. Nari nshaka kujya kuzana inyama. Ikiro cy'inyama buriya. Bo. Si gihagije se? Nta kibazo ese ariko. Bo noneho baze gushyiramo iroti nyine. Ndashaka kuza kugira nyine vuba vuba, tukaza guhita kwakira umushyitsi nyine ukagira vuba vuba. Ariko sindakubwira ibyo guhaha ukazana ibyawe. Ibyo wabiretse tukabanza twakora ibyo turimo. Ibintu byo koza amasahani sinabwo yogeje. Wahita uza kugiramo. Nta kibazo, nta kibazo. Tujyane mwe. Ngiye hano epfo kwa Jabari. Ukora iki se? Bose arandumye mwe. Ngiye gukora iki nyine? Vayo ndakubwira amahane. Nta kibazo n'ubundi nta kintu ndi gukora. Vayo tujyane mwe. Sinzi icyo ukora hariya. Nta kibazo tujyana ariko vuba tugiye kurwara ubwo dufite inda yose. Wapi? Yego sha naco. Yego. Hako sha ugeze ese ko numva watezera mu mayira nzagiye ute? Mbo naringeze hano hari bikira. Reba umbwire sha, reba umbwire, reba umbwire. Ndi kubona ari ahantu hari ibihuha bimeze ukuntu. Bahuha? Bo noneho wowe zamuka, uranyumva? Yego mbwira ndi kukumva nta kibazo. Ntugire ahantu hari urukuta rw'amabuye maremare. Amabuye maremare. Oya ndugira ikibazo upfa ko wandangiye neza buriya iyo ukivuga na jua. Ibintu byose mbona wasobanukiwe cyane. Ubwo ngiye kuzamuka akaganda ngo hajya ndagira ahantu yameze gute? Hari urukuta rw'amabuye maremare. Noneho wanamubwira nkahita nza no kugufata cyangwa wese umuntu akaza akakureba tu ntaribi. Ndakomeza nzamuke kano gahanda. Komeza muka ku gahanda. Ndutume ndinda tu kandi ujya komeza umpamagare cyane kugira ngo numve nyine ngenda n'amayinite. Sawa sawa nta kibazo none. Sawa sawa nta kibazo. Sawa sawa. Uyu mukire nawe rwose twariganye ariko ndawamenya ngo twiganye. Reka ngende kumusura. Ndakora kwemera mani Komano ntabwo nzi wowe. Uzabibona nzaguhamagara mwana uzurebe. Utamugendera kure zakuruga nawe. Ntabwo azanduza mwana yanyura yese. Bite byanyuze? Amakuru kanyuze. Ni meza. Njohuza. Najuta mwa Biteze. Ni meza. Samuka ndage. Bo. Iwanyu ni na. Kubera. Bo, njyewe rero ntago ndi uw'inaha. Niyo mpamvu mbe nshaka kubabaza ndi kubarangisha ahantu gato. Buriya hari umuhungu witwa Shema twiganaga kera. Aza gutura inaha mu mugi. Ariko mve nje kumusura rero. Ne Shema Akora iki? ni inshuti yawe ni uwo mwiganye. Mumundangire, mbe ndugira ngo mumundangire. Kuko None si ajya wowe witwa nde? Ubundi amazina kanjye kose ni Mr. Najua. Ni Mr. Najua. Oh, Najua. Mr. Najua. Nayo Uje kumusura se cyangwa? Oya nje kumusura kuko irambwiye ngo naza ngamusura mu mugi akandangira n'akazi. Akazi. Byose. None si nayo square kuri se Najua. None se sha. Kugufasha rero turagufasha pe. Ariko banza ubwire. Ujya wambara box. Ikariso. Ikariso ndayambaraga cyane. Ese umuntu ungana nanjye koko yambara gatambaye ikariso. None urasiramuye. Ende. Kuko natwe abagenda muri aka gakaritsiye ni abantu basiramuye gusa. Ndi gupanga kuzajya kuwa kane. Kuwa kane. Turi kuwa mbere. Kidage kabisa. Harya uwo muntu ngo wanamubuze, harya uwo muntu bamwita nde? Bamwe ni Shema. Yitwa Shema. Umwana wacu ca twarikanye aza mu mugi rero. Ubwo rero nanje nje kumusura ari we nje kureba. Uje kumusura. Ibyo mvi ndigura rero ngo mundangireyo ndebe ko ndajyayo. Okay. None wowe rero wamuhamagaye kuri telefone? Ntari kujya mbamagara njye ndamarite ko mfite. Zana turebe nimero ze. Kugira mbamagara. Turebe ko twanamushaka ko tumuhamagara. Sha mumpamagarire mwa. Ari wowe yagupfa akoze kari ndambaye inite uramuhamagara gute? Only God can settle this case. Naca kuduinite hano. Tukahita turamuvugisha ukajya ukareba ko mwabonana ariko yakurangaranye. Yandangaranye cyane ariko nta kibazo kuko yambwiye ahantu ndagera ngo akaza kumfata cyangwa akohereza umuntu akamfata ariko aho hantu numve nshaka ko mundagira rero. Bwa aho hantu ni hemwa? Nani hano aho so uri kubona hose ni kwa Shema. Ni kwa Shema. Ubwo noneho mutegereze no amutegereze tu. None se sha ngarya ngira karito iri imiduki. Umungumu. Mura mudukweto two kuba mbagazemo ndi mu rugo. Ko gukaraba. Iyi ni moto kubagazemo mu rugo. Jesus! Gisazi bahu. Ubwo se aho noneho aka kari kogana kujyana gusa ni kano naye vuba kujyana gusa ni kari. Kano nako kujyana ahantu heza. Ngahano. Iki gihugu ni kitebeza. Kitu kiwagikubita mbwa. Hagukubita. Ariko mwa. Mumbaye phone yanjye ngwereke. Telefone yawe sinjya wamaye telefone. Ndagucinya hano ndagukubita hano ndaguhuragura. Ngo munyumve mwabantu mwe muri kubira mwabantu mwe guca kunyiyata ndagunzira ndagunguza uri kubyumva duhuriye hano sinzo yana ndanuguze mu rugo mbeza phone yanjye nigendere byo ndu byamye kurirwa muri leta njye Telefone se wayihaye ndi? Ndayimuhaye ryarese. Hakutabya wowe doraka Kijenda gitwata. Phone yanjye ndaneza kino kikarita siguru. Cyamara gisigara kushuwesha. Wambaye telefone njyewe. Mumbe bintu byanjye nigendere. Wapfa. Wakakunyiyenza. Goreba. Kuriyenza. Gashirwa kamaho kakaitonga muno tumura. Wowe muna ari kukiza ibi bintu bimeze nko Shimana tugende wa. Kandi sindagira no kubaza ko tutabonye. Tugende. Ndaguhanye uko ndagucinya hano. Ndagucinya. Mwanyala sibuka mwe. Kaze cyane tuzahura ngababanye ko mwangigera ngo murazo. What are you running? What running? Running? What running? Zach on the beat. None se byagiye. Nziza ibyo ndi kukubwira. Cyangwa wabatutse. Bro wapfa gutuka umuntu wamutaze nyuma utazi ukamutuka. Icara hariya rero nza n'agatebe tuganire. Nese tangira ngiye. Nta ngweto, nta telefone, niyo mpamvu ndi kuguhamagara nica bose. Byose nyine babijyanye. Yumve ndi kwibaza nka Joe wabyagiye ute. Bamufashe byakoseje, baramufata baramujyana cyangwa eh? Ubundi barara abahungu babiri, uri kubyumva, baba baraje, ndababaza ati: "None se mwandangira?" Ndangira kubarangisha nyine hano iwawe, uri kubyumva. Ariko Mana yanjye, dore n'igikosi cyanjye rero, dore nagitumye kare ntabwo kiragera hano, cyakukuzana n'ingoyi tugapfa kwambara. None se ntacyo wanabonye muze ako si wakimenya? Ntabwo nari kumumenya, wenda niyo mubona yari no kunyitabarira. Ntabwo wari kukimenya. Ntabwo se. Dore ni ngabariye, dore ntabwo nagituma ngo gihure na Kanyire ngo bakore ibintu bizima. Ngiye gupfa, ndi kumva inda yabaye nk'amabyi, kariya gatelefone kari kayaba. Turakagurisha. Ariko izo ngoto rero zirakubereye mwa. Ego. Mbonaga cya boss aje kiri kutugendera. Dufite hose. Tukivura mu Abanye na kano gatoya. None ugakubita agashyi gutya. Wumva ari byiza. Dore ni ngabo. Iyo byawe rero nabikoraga ibintu bitandukanye bipfuye gusa. Ni bariya. Iyi ni bariya nyine nkoresha. Banyambuye imyenda yanjye n'amafaranga. Wese ajya. Ni bariya. Ni kino. Emotional damage. Uri kumbeshya. Hello guys, umeze mute? Uyu nguyu ni Najwa wanyu nk'ibisanzwe. Nizere ko iyi video yagushimishije. Niba wayikunze, kanda like, unayikorere share ku nshuti zawe kugira ngo nazo ziyibone. Kandi ikindi cy'ingenzi, kanda subscribe kuri channel yacu Najwa Empire kugira ngo ujye ubona video zose zisohotse kuri Najwa Empire. Mwibutsa ko izi comedy ari Najwa Comedy ndetse n'izindi filime nyinshi tuzajya tubanyurizaho. Kanda subscribe kugira ngo ntuzacikwe n'izindi zizajya zikurikiraho. Murakoze cyane.